icyo kibazo ariko kigize kuvugwa ibintu byose buriya urashaka uburyo abantu basaranganya bikagera kuri buri wese ikibazo hagati ya Nyarugenge na Gasabo na uko nzabigenza Faziri namwemereye ko nibantumira nzaza ngasangira nabo ubwo nzaza ibyo gutora rero ubwo nzatora ahondi ahondi niho nzatorera hanyuma kuri wa munsi mukuru natumiweho nkazajya gusangira n'abayisilamu ku munsi mukuru wabo ubwo si ubutabera se icyo tugishyira iruhande aba bana bakuru baba minisitiri bamaze kutugezaho ibyo batugejejeho ubuzima bwabo ubw'igihugu n'ibindi inkuru ni nyinshi ntabwo zabarwa ngo zirangire ndetse ibintu bimwe bigenda byikora bigasa bigahura abantu batagombye no gutekereza cyane ngo babikore uko bikwiye bumvise iva ukuntu yatahutse afite imyaka ine jya nahunze mfite imyaka ine ariko uko tungana kose tugahurira hano tugakora umurimo umwe wo kubaka wo kongera kubaka igihugu cyacu na Irere nawe Claudette wajyaga afata umunyenga muri lift yo muri minisiteri ubu ngubu ayobora ushobora kwibwira ngo hari uwabizi wabikurikiranaga ageze aho atuma bimera bityo ariko ntabwo ari byo ariko nibyo ku rundi ruhande ku bwa politiki ku bw'igihugu gishyira imbere abacyo ntawe gisize inyuma reka mbabwire indi nkuru yenda gusa nk'iyo ya rifuti nigeze njya mbivuga nigeze naje mu Rwanda na Nyaganza naje muri 77 ngaruka 78 ndetse ngira ngo naje gatatu no mu ntangiriro ya 79 najyaganza hano uhuriye nanjye mu nzira wanankubitira n'ubusa icyo gihe nta ndetse niko byari bigiye kugenda rimwe aho nabaga mu Kiyovu hari umugabo mfitanye nawe isano abana be ngira ngo baracyariho wenda bamwe bari hano yitwaga Muyango Karavere yakoraga muri Minisante yango yari nka Directeur General yari yarize hanze hano avuye mu Rwanda yiga hanze yiga icyo gihe hitwaga hari Czechoslovakia niho yigiye n'abandi Banyarwanda bari baragiye bari benshi
hanyuma barangije amashuri bagiye gutaha igihugu icyo gihe ubuyobozi bwariho bugarura bamwe bwemerera bamwe kugaruka we n'abandi nka bane cyangwa batanu barabwira ngo ntibagaruke nta kubera icyo bari cyo urumva bijyanye na yangenga bitekerezo ariko hashize imyaka nyirankuru cyangwa sinzi niba ari amezi niba ari iki barataha ku ngufu barabwira bati reka dutahe ni bashaka batwice baragaruka ntabwo nirwa mbagera mu bindi birebire icyo nshaka kubageraho ndakibabwira mu kanya gato ntabwo ni inkuru ndende bagarutse bicaraho batafite akazi badakora hanyuma hashize igihe ndetse umwe cyangwa babiri muri abo baza kwicwa barasigara ariko hanyuma hashize igihe bamuha akazi muri minisiteri ya sante ubwo najyaga nza rero kenshi niho nabaga mu rugo iwe yari atuye mu Kiyovu hafi n'ahantu hahoze embase ya Zaire ndetse hari na state house aho nabaga mu nzu ya leta hariya mu Kiyovu ibyo navugaga rero burya najyaga umujyi hafi wose nari nkuzi najyaga nkugenda n'amaguru iyo nabaga naje hano rimwe rero nza kuva aho kwa Muyango ngenda n'amaguru ndaza ngera aho hari embassy y'Abanyekongo icyo gihe yabaga iriho ibendera ryaho Zaire embassy haruguru yaho hari amazu y'ababiriye ngira ngo n'abadiplomati cyangwa n'abandi bahabaga hanyuma rero nahariya mu Kiyovaho Habyarimana ngira ngo yabaga cyangwa sinzababagamo nza kuhanyura rero n'amaguru ariko nabaga mfite agatabo ngenda nisomesha nijijisha nza kuhanyura mva kuri aho ku embase ndazamuka ngana aho ababiriye bari batuye haruguru usa n'ugana kuri plato umujandarume wari uharinze uruhande babaga barinze impande ebyiri hari urwo ruhande n'urundi hirya ati yewe sha ndamwihorera nirebe noneho bituma nsoma kurusha uko na ngoma ngenda ati yewe ati wowe ati we ndabanza ndamwihorera ngiye kumva numva yari yambaye bute iz'abasirikare zirimo ibyuma hasi ngira ngo numva arambuka umuhanda aza ansanga arangira ati we shati niwe mbwira noneho ndahindukira ndamureba ntigewe ntige wavugaga ati ngwino hano ngira nta nsa n'utabyumvise ndavuduka ndiruka arankurikira aranyirukankana ariko ntabwo yamenye aho nyuze ndiruka ndamusiga ndagenda ndazunguruka hari ahantu ngira ngo hari niba n'icyo gihe hari embassy y'Abafaransa muri icyo gice ndagenda ndazunguruka ndakwepa ndagenda ninjira mu nzu kwa Muyango Karaveri njya nta nubwo nigeze mbabwira ibyambayeho icyo nshaka kuvuga ni iki ubwo byabaye 77 cyangwa 78 hanyuma
karabaye naje kwisanga nkuye muri iyo nzu ubwo rero birasa n'ibyaherere wajyaga agenda muri sanser nuko byazageraho ari umwana bamukubita imijugujugu akubagana yirukanka ageze aho agaruka aho bari uyobora minisiteri ntiwumva ko ibintu byikora rero ayo mateka rero ni byinshi ntabwo nayibagiramo ariko RPF FPR muri yo iyo muri bivuze politiki ishyira amateka uko akwiriye kuba yandikwa FPR yaharaniye ukuri kw'abanyarwanda hari uko bivugwa ko hari abari hanze mu buhunzi batwebwe ariko hari n'abandi benshi mu gihugu nabo bari bameze nk'aho ari impunzi kandi bari iwabo iyo politiki rero igomba guhinduka kandi yahindutse ariko yahindutse ku maraso y'abantu ntabwo ari politiki yo gukinisha ndetse nabashimira mwebwe nk'abanyarwanda ko iyo politiki mutayikinisha abayikinisha n'abo hanze bashinyagura muri ibyo byose rero uko abantu bitanze icyo gihe imyaka 30 ishize tukaba tugeze aha ngaha aho tugeze uko ibintu bimeze mu Rwanda nuko byahoze ndetse kenshi nuko bimeze ahandi nababwira ko twese hamwe dukwiriye kwishimira igihugu cyacu uko tucyubaka n'aho tukigejeje ndetse tubikora ku buryo bwa bundi tujya tuvuga bw'ubudasa abanyarwanda dufite ubudasa n'abandi bafite ubwabo njye ndavuga ubwacu ubudasa bwacu n'uyu munsi kubona muteraniye aha muri imbaga ingana itya mu gihe cy'amatora n'ahandi hose twagiye baza bangana nk'uku mungana ubundi ibimenyerewe ahandi bafite ubudasa bwabo igihe nk'iki abantu umwiryane ubari wose ndetse uwo mwiryane abantu baragiye bawuhindura ko ari wo demokarasi ngo demokarasi ni amashyaka menshi ni amashyaka ahangana ni amashyaka arwana ndetse
Nakiri agihe amashyaka yakoze gutsemba abanyarwanda yakoze genocide nabyo abenshi babyita ko ari demokarasi niko bizwi ku isi bavuga ko ni demokarasi abantu bari barakaye iyo urakaye ukica uwo urakariye cyangwa uwo wanga abantu baragiye nabyo babihindura demokarasi ariko u Rwanda twebwe niyo mpamvu abantu benshi bigomba kuba bibatungura iyo babona abantu mungana mutya n'ahandi mungana mutya tuvuga FPR nukuvuga ngo ariko tuvuga FPR tuvuga nawe dufatanije bandi mashyaka ariko abantu bakavuga ngo FPR ifite igitugu kuba ikurikiwe n'abantu bangana gutya niba ari icyo gitugu niba ari icyo gitugu ntabwo nabyicuza njyewe igitugu kivamo abantu ku bana batarigeze babana bangana bicana baragize na genocide niyo twagize hano ukagira abantu bakajya hamwe bakumvikana bagateza imbere igihugu cyabo wabaha uburyo bwo kugira ngo bahitemo bakora amatora ya politike bashaka y'abayobozi bashaka ukavuga ngo ni igitugu kubera ko ari ubudasa n'ubwawe ibyo yanabwira ko mu mateka u Rwanda rwandika n'ibyo birimo ndetse ntakagire ubabwira ko icyari icyaha mugifite ngo namwe mwemere nta cyaha kirimo n'ubudasa n'ubumwe bw'abanyarwanda aho butigeze buba ni amateka ahinduka akava habi akajya heza ibyo rero birwa badukoronga gukoronga murabizi abazi by'inka bya kera abirwa tuvuga nabi badutuka bavuga kudutukira ubudasa bwacu rwose bajya badutuka gusa nibarangiza batwirinde igihugu gishyize hamwe igihugu kidasiga umuntu uwo ari we wese inyuma politike imeze ityo nta kwisa niyo dukwiriye kugira niyo yonyine ndetse yakubaka igihugu cyacu ikakivanaho cyari kiri ikaba ikigejeje aho umuntu ahora azi ngo ejo hazaza hazaba haruta umunsi washize nicyo rero jyewe cyanzanye hano ni ukubasaba amajwi nzi ko nyafite mwayampaye
Je ntabwo naje kubasaba naje kubashimira. Naho ibindi bireke kuturangaza rwose twikorere. Twikorere ibitureba. Rwose naryo ndaryakiriye kandi nzi ko hari abatarimenyereye. Aravuga ku ijana ku ijana arabazi ko ijana ku ijana abarigize igitutsi ntaryo bashoboye ntaryo babona. Ariko rya jana ku ijana rivuze ubudasa, rivuze politiki yahindutse ikava mu macakubiri, ikava mu bwicanyi, ikajya mu kubaka igihugu, abanyarwanda bakaba bari hamwe. Aho bazashakira abanyarwanda mwebwe aho muzashakira kugira ubundi budasa, ibyo rwose mubifitiye uburenganzira. Nagira ngo rero ndangize nshimira imitwe ya politiki dufatanije bari hano abayobozi bayo, ngira ngo ndaza no gusaba nimba ndangije kuvuga babazane hano babaramutse nabo. Ndarangiriza ni byinshi nasezeranye, ariko ndashaka gusezeranya ikintu kimwe gusa cyihuse kandi nifuza kukizihuta. Hari umuhanda twajemo, uyu muhanda watugejeje ahangaha w'ibitaka uraza guhinduka kaburimbo vuba byanze bikunze. Ibyo ndayabasezeranije nitumara guhitamo neza itariki 15. Ibyabagezeho ni byinshi byavuzwe, ibigomba kubagezwaho bindi ni byinshi kurusha biri imbere, ariko nabyo tuzabikora. Maze rero bantu ba Gasabo, mutunganirwe mugire amahoro y'Imana. Mwakoze cyane.